kwitabira mugaragaro Ubusitani bw'Urwibutso. Genocide is a shame.
to the human race. We rose from the pain, from the tears, from the ashes. How much longer do we have to say never again? Ijoro riba ruwariraye bana b'u Rwanda. Dufatiye ambere turwanye ikibi. Ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda? Nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari ico? Ahandi ni kuri YouTube channel ya Insinzi TV. Insinzi TV irashimira bakoze subscribe, inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha. Insinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda.